tugiye kuganira kuko temeye igiteranira avuga ngo ibasha gukora sibyo ibiruta cyane ibyo dusaba ndetse ngo nibyo twibwira ngo kuko imbaraga zayo ziri zikorera muri bande muri twebwe ibasha gukora reka njyewe none mpere mu Efeso igice cya mbere ibyo ibyo ibasha gukora ahubwo mvuga ibyo yamaze gukora ejo tuzaje kubizishobora gukora nyuma saa sita tuzaje kungaruka zo kutazirikana ibyo yakoze kose mbaha yesu resume ikuru haleluya none ejo uzaza uzagira amasiko yo kumva izo ngibyo ibyo ibasha gukora mu gitondo n'ingaruka zo kutazirikana ibyo yakoze tushime nimugoroba simba yuko wa muzungu haleluya haleluya tugiye kuganira ya magambo yo mu Efeso igice cya mbere umurongo wa gatatu ngo imana haleluya y'umwami wacu Yesu Kristo niyo na se ishimwe kuko yaduhereye muri Yesu umuririnzi yaravuze ngo yafashe imigisha yose ngo imigisha yo mu bumana ngo iyibumbira muri Yesu ngo iramuduhereza haleluya iramuduha bibo ya basa ngiye kubabwira imigisha ine twaherewe muri Yesu ni myinshi ariko reka mbabwire ine uyu mugoroba mbabwire imigisha ine twaherewe muri Yesu tugendana muri Yesu twibitseho muri Yesu dufite muri Yesu duturana nayo muri Yesu duhingana nayo muri Yesu tukaja muri kampani tuyigira muri Yesu tukaja mu ngendo tubana nayo muri Yesu haleluya imana ishimwe imigisha twahawe muri Yesu loya bonga saya boka itari imigisha yo kubona visa itari imigisha yo gutunga inzu itari imigisha yo kubyara abana benshi itari imigisha yo kugira bize itari imigisha ya diplome oya izo ngibyo bibiri zitubwira ngo izo ni inyongera haleluya ngiye kubabwira iruta iyo ngiyo twaherewe muri Yesu dutunze muri Yesu twibitseho muri Yesu tugendana nayo muri Yesu duturanye nayo muri Yesu tworwara tukaba turayigira muri Yesu twapfusha turayigira muri Yesu ntacyo yidukuraho habe n'urupfu ntirwoyikuraho habe n'ibibazo ntibyoyikuraho yamaze kuyibumbira muri Yesu aramuduhereza turayigendana mu izina rya Yesu haleluya royo bungasaya tika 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 imigisha tugira muri Yesu iyo Pahoro yavuze abwira aba Efeso ngo imana y'umwami wacu Yesu nishimwe niyo nase impamvu ishimwa nuko yaduhereye muri Yesu nuko yatugabiriye muri Yesu nuko yadushumbushirije muri Yesu nuko yaduhaye kado inyuza muri Yesu kandi ngo iduhereza isitararemwa haleluya iduhereza isitararemwa imisozi itarabumbwa isitararemwa imuhengeri hatarabaho ibuziba hatarabaho ikasikazi nikusi hatarabaho ibiti n'amashyamba bitarabaho inyanja n'ibizituyemo bitarabaho iyiduhera muri Yesu natwe tutarabaho irayitegura irayizinga irayibika ngo tugaragare imana irayiduhereza iyiduhera muri Yesu iravuga ngo nimwakire n'ubu turayigira muri Yesu haleluya umugisha wa mbere nguyu umugisha wa mbere Imana yaduhereye muri Yesu ni umugisha wo kwitwa abana b'Imana Imana ishimwe ni umugisha wo kwitwa abana b'Imana kwitwa abana b'Imana ntitwabyigise kwitwa abana b'Imana si byo tuzatwigira haleluya kwitwa abana b'Imana samayeri sinamahimba tuzatwigira sinamasirino tuzatwishiraho kwitwa abana b'Imana twabiherewe muri Yesu isitararimwa muze haleluya
kwitwa abana b'Imana twabiherewe muri Yesu isi itararemwa pastor isi itararemwa wa haleluya haleluya bongo libala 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 tika loba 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 tika loya banga pastor twitwa abana b'Imana kandi yabiduhereye muri Yesu kandi ngo isi itararemwa Imana ishimwe kuko yari izi kuzaba yari ibizi utaraba yari ibizi kuzicara aho ngaho wicaye sha haleluya Imana ishimwe yari izi kuzambara uko wambaye yari ibizi utararema yari ibizi kuzaho wambaye ishati isa gutyo pasite kandi yari ibizi utararema habe na papa wawe ataraba habe n'imisozi itarabaho n'ibiguruka bitarabaho n'ibikururuka n'ibyigenza bitarabaho nibihumeka n'ibyambaye umubiri nibifata ubugingo bitarabaho yari bizi kuzawambaye uwo mwenda kandi yari bizi haleluya yari bizi kuzawicaye aho ngaho mama yangu imana ishimwe haleluya yabiduhereye muri Yesu twitwa abana b'Imana bakundwa turi abana b'Imana izina risumba yandi mazina yose turi abana b'Imana bakecu turi abana b'Imana cyakagira uzagukangura umwana w'Imana cyakagira uzakwifatira umwana w'Imana kuko ntawe abikugize twabigizwe n'Imana haleluya twabigizwe n'Imana twabigizwe na Yesu turi abana b'Imana tunatangaza hazarane ikiba kibe oye koya eya turi abana b'Imana babyumve turi abana b'Imana abadayimoni babyumve turi abana b'Imana abadayimoni bimonogoze turi abana b'Imana ugende ubabwire turi abana b'Imana ubabwire ngo uko tuzasa ntikurerekanwa ubabwire ngo tugira kamera ya Yesu ubabwire ngo turarema mu izina rya Yesu anafanya njia pasipo kuwa na njia haleluya Imana ishimwe turi abana b'Imana si umucezo turi abana b'Imana haleluya ubona umugisha twahawe ubona umugisha tugendana ntawo wudukuraho mugende mubabwire ngo kiraga yavuze ngo turi umwana ndi umwana w'Imana kandi ntawo munkura ntawo uri nkura hiryo zina mugende muvuge mugende mureguze muvuge uko mushaka muhera hangaha mutangaza muvuge ngo kiraga yavuze ngo turi abana b'Imana kwahawe izina risumba yandi yose izina rirema izina rikora ibitangaza rica inzira aho itari izina risumba yandi yose ayandi aribagirana ariko izina rya Yesu haleluya izina twahawe ninde waridukuraho yaravuze Pawulo ngo nini kitatutenga na upendo wa Mungu niki cyo dutandukanya n'urukundo rw'Imana kubera ko tugira izina rya Yesu haleluya ninde wabidukuraho haleluya itara twimye Yesu kamuduha ku bwacu izaburi te kumuduhana n'ibindi byose Imana ishimwe turi abana b'Imana ubu ni umugisha ukomeye dufite twarawuhawe byararangiye twarawushikire twarawucakiye byararangiye ugende utuze usinzire ugubwe neza ugende umererwe neza ntiyagire kigukanga uzoza ugendana n'amafiyeri habe no mu muhanda uzazubwira benshi babwira ngo mumbise ntambuke ndi umwana w'Imana niba kubwira ngo niki wibise ubabwira ngo ndi umwana w'Imana haleluya Imana ishimwe ubabwira ngo ndi umwana w'Imana ubabwira ngo sinoroshe ndi umwana w'Imana ubabwire ngo ntimufatire mu rwara ndi umwana w'Imana ubabwire ngo nimukureho ntambuke ndi umwana w'Imana Imana ishimwe turi abana b'Imana roye bongara tika tika haleluya turi abana b'Imana ndi umwana w'Imana uko tuzasa ntikurerekana ariko Yesu niyerekana data naboneka tuzasa na Yesu haleluya tuzasa na Yesu tugira kamera ya Yesu tugira imico ya Yesu duteye nka Yesu turi abana b'Imana ubona umugisha wa mbere twahawe haleluya umugisha wa kabiri umugisha wa kabiri umugisha wa kabiri yaduhaye umwuka wera haleluya umugisha wa kabiri twahawe umwuka wera muri iyo migisha yaduhaye isi itararemwa hariho umwuka wera twavuze ngo ibasha gukora hari n'ibyo yakoze aho ibasha gukora hari n'ibyo yakoze yaduhaye umwuka wera haleluya abayoborwa n'umwuka wera w'Imana abo nibo bana b'Imana yaduhaye umwuka wera umwuka wera tugendana n'umwuka wera umwuka wera turamutunze umwuka wera ni profesa umwuka wera ni mwarimu
Mwuka wera aratwigisha, mwuka wera aratuyobora, mwuka wera araturera. Pahura maze kumwakira yaravuze ngo ibyarinda muyanje. Haleluya! Ibyarinda muyanje. Amaze kwakira umwuka wera aravuga ngo nabihinduye mbitekereza kigihombo kugo gutunga uwo mwuka wera no gutunga Yesu. Yaduhaye umwuka wera. Uwo mwuka wera azatwangisha ibibi. Uwo mwuka wera. Haleluya! Kundi huta. Yaduhaye umwuka wera. Umwuka wera ni utuma tunezerwa. Umwuka wera ni udusabira ku Mana. Umwuka wera ni identite. Umwuka wera ni carte pour citoyen. Umwuka wera ni kimenyeso. Twarawuhawe umwuka wera turawugendana. Undi bishoboka yuko udafite umwuka wera yanezeza Imana. Haleluya. Yaduhaye umwuka wera. Icya gatatu. Yaduhaye muri iyo migisha Yesu Imana yaduhaye sitarahimwa. Yaduhaye impano z'umwuka. Yaduhaye impano. Yaduhaye impano. Izo mpano nuwoja kwiga kuri Harvard. University ya Harvard ntiwoziga, ntibazabazigisha, ntibona zibona. Habe nuwoja kwiga kuri University ya Cambodge. Hariya mu Bwongereza ntiwozibona. Habe nuwoza kwiga kuri University ya Oxford. Izo mpano ntiwazibona. Twazihawe n'Imana. Yaziduhaye nk'akado. Haleluya. Kandi izo mpano zavuye mu maraso ya Yesu. Zavuye mu bisebe z'urupfu rwa Yesu. Izo mpano ukinisha, izo mpano mudandaza, izo mpano mucezesha, mumenye ko zavuye mu bisebe z'urupfu rwa Yesu. Haleluya! Zavuye mu bisebe z'urupfu rwa Yesu. Izo mpano si umunani wawe. Izo mpano si property y'umwanya. Izo mpano si umutungo w'umwanya. Izo mpano Imana yaguhaye zavuye mu bisebe z'urupfu rwa Yesu. Iyo ni kado Imana yabonye ko igomba kuziduhereza. Haleluya! Yaduhaye impano z'umwuka wera. Yaduhaye impano zo gukora umurimo w'Imana. Niko twavuze ku manywa. Turavuga ngo twahawe imfashanyigisho. Twahawe materiyele. Twahawe impano z'umwuka wera. Ntiza kurakura. Nasize iyanje mu isakoshi. Haleluya! Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ni ishimwe. Niyo nase ni ishimwe. Yaduhereye muri Yesu. Yaduhereye muri Kristo. Izo byose yaduhaye yabinyujije muri Yesu. Izo mpano yazinyujije muri Yesu. Izo mpano tuzibona tubituye muri Yesu. Haleluya! Nafurahia baraka zote za ulimwengu wa roho. Karama hizo nalizipewa katika kufa kwa Yesu. Hakuna wo na shaka hayatakuwa manunguniko. Haleluya! Nakaumbo ni rastare. Ni heri sana milele. Hakuna oga na shaka hayatakuwa manunguniko. Nakaumbo impano zifata minenegwe. Ntabwo ari umutungo wo kwa so. Ntabwo ari umutungo wo kwa nyokorome. Ntabwo ari umutungo wo kwa nyogosenge. Zavuye mu bisebe z'urupfu rwa Yesu. Haleluya! Imana ishimwe. Haleluya! Imana ishimwe. Haleluya! Haleluya! Imana ishimwe. Nakambani hati ya dhambi hukumu, na kwa imani nisimama. Adui watakimbia, nayo mawazo ya giza tu hayatapata nafasi.
tukaza wiruja mu ntonda bagwiruja ni muri mama wararaye uzana utuntu n'utundi n'utundi dusirino izina rya Yesu ryaguhagije kuri umukristo wahawe izina yari tugabiye turabana b'Imana byararangiye habe na ADN yacu turabana b'Imana na groupe sangue yacu turabana b'Imana Imana ishimwe haleluya oya manga tika lobaloba nini zongeya bonga tiko yarabasaya twarabihawe uwo dupima muri groupe sangue agapima amaraso ubwoko bw'amaraso turabana b'Imana yosanga turabana b'Imana nibyo ngibyo ibyo ngibyo bizuma by'abazungu ntibyo bimenya ariko turabana b'Imana byararangiye twiswa abana b'Imana na kamera yacu turabana b'Imana nuko tugenda turabana b'Imana dufite ubudahangarwa haleluya Imana ishimwe twambaye ubudahangarwa mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti loba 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 ziki zinakuja turabana b'Imana turabana b'Imana turabana b'Imana ishaka bari twavuze ngo twahawe umwuka wera twaramuhawe n'umureza azaturera niwe mwarimu niwe profeseri niwe uzuturinda niwe uzutwigisha anatufunulia yatakayo tokea kwa mwisho wa dunia anayasema yote aliyoyasikia msaidizi yupo Imana shema msaidizi twaramuhawe umwuka wera abayoborwa n'umwuka wera w'Imana niwe bana b'Imana bashizweho ikimenyetso ko ari abana b'Imana azavuga ngo aba abadata haleluya imana ishimwe umwuka wera twaramuhawe we baba niki cyabiteye ziki zinakuja bongo ya basakaya haleluya amen haleluya amen icyaka nikibabwire twashizweho ikimenyetso icyaka tatu ni impano icyaka ne ni ikimenyetso ni fiançaille haleluya yaradukoye turakowe yatanze inkwano z'umwuka wera turabagende tuzaje mu ijuru tuzataha twahawe isezerano nuko tuzaje mu ijuru twahawe isezerano nuko tuzaje mu ijuru imana ihabwe icubahiro tuzaje mu ijuru di lambo ya banga saya imana ihabwe icubahiro tuzaje mu ijuru pasite tuzagenda mu ijuru byararangiye tuzataha igiye nikigera tuzataha twarabyemerewe n'imana yansigiye isezerano nuko atazansiga namba uko Yesu yagize gute ku imana yamukunze nanje nikwinkunda imana ishimwe haleluya Tariki 14 z'ukwezi kwa 11 uyu mwaka ushize wa 2021 nijoro ngyamye mwuka wera yaransuye arambwira ngo ni mfore ni mvuga abantu batanu ntekereza ko bazaje mu ijoro ndamubwira ngo sino bamenya niwe ubizi mwami aragenda anyereka babiri sa nureba batambuka sinabitegereje neza nabarebye nko mwirugo ariko nshaka kubamenya umwe yari umugore wundi yari umugabo ndamubaza ngo se mwuka wera we bazagenda bose na famiye zabo arambwira ngo bazagenda aragenda nijoro ndavuzuka nibaza ibibaye arasura kandi arongera aragaruka imana ishimwe ariko aje kugenda asize ndirimbye indirimbo aravuga ngo nifuza cyane kuzaja mu ijuru hari mfite ibyiringiro byo kuzaja mu ijuru ninapenda sana kuwa pale jo aragenda arambwira ngo sigara utekereza abandi batatu yaramaze kunkopeza babiri narababonye nababonye hano mu irugo arongera aragaruka kandi ngo agarukanye nyereka abandi batatu arambwira ngo batanu barageze ngo aba bazaja mu ijuru nukira ngo kugire kwizuru rihari imana ishimwe bazagenda bazaruhuka umusaraba ntakabuza tuzaje mu ijuru pasite tuzagenda na makuru y'impamo iyo ni noka sicuka simorade sukubahendahenda sukubahenda sukubabembereza tuzaje mu ijuru tazagenda nakazi kiwe tunatangaza hazarani tuzagenda iyo sezerano turarifite yuko atazadusiga imana ishimwe Iyo ni isezerano n'uwundi mugisha twahawe wa kane wo kuzaja mu ijuru wo kuzaja mu ijuru uzuririmba ubizi ko tuzaja mu ijuru uza wigira ukuza wigira ubizi ko tuzaja mu ijuru abera bazataha wigira ukuza wigira nayo mahimba nuko kwiraza inyanza no kwigira uwejo nuko uza wigira tuzagenda bazagenda kutazaba yo kwawe ntarunguri zaba mu ijuru kandi umunota wa sinanze kukwibuka uzahaba ngo twibuke kanaka warabuzumvishije n'akazi kawe ugomba guhitamo uyu munsi tuzaja mu ijuru tuzataha ntibizakomeza kumere ku nguko ntituzahera muri kamucelenge tuzaja mu ijuru imana ishimwe tuzagenda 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 tuzataha abera bazataha bazaja mu ijuru bazaruhuka umusaraba ntakabuza mimi ni mungu nasema wazi atika ya rubaya Baba yetu ni Imana ishimwe tuzagenda muzee tuzagenda itorero rizagenda abagore bazagenda abagabo bazagenda
muri wale ulimwengu yagatabuka impanda y'imperuka baravuze ngo abantu babuze mu masiri babuze ama radio na televiziyo arabivuga ngo baze kubaza ngo barabaza ngo se nibande bagiye baravuga ngo hagiye abantu nziciro bitatu ngo hagiye abasaza n'abakecuru ngo hagiye abana batoya b'impinja ngo hagiye n'abandi ngo bageze bakunda gukavza cyane ngo birinda kandi bizera. Hallelujah! Pastor Teddy, well, imagine shame. Now I'm running my bag as a cabza. But the bag cabza got quirinda. I'm running my bag as a birinda, be hungura. I'm running my bag as a biva yura. But the bag as a bungenga. Again, the minister was the quarter against the Navi Mukira. I'm running. I was moving in Zarabango. Mugeni, a Mukristo Katika Kila Hali. Nani kiyitwa nakufa tena baba Kristo mu buryo bwose uko zagenda kose bajya batabaga mu gashesho n'agakungu baba ndi batabaga mu tuntu n'utundi baba ndi batagiraga inyomza n'abatambi abo niho ngo bazagenda yaravuze ngo nabo bagiye niba abandi ngo mwageze muvuga ngo bazabarusha ngo bararengesheje barakabije reka bakaze bazagenda mu ijoro Imana ishimwe. Imana ishimwe. Niba abandi bazagenda, niba abandi bazagenda. Kuzuririmba n'uburyarya nuko uzusenga n'uburyarya uzuririmba n'uburyarya ukabwiriza ufite uburyarya n'utwo tundi tundi tw'uduhimba uzasigara. Haleluya. Sezara niyo hari nti rikuka nta konstitisiyo yo rikuraho habe nubwo niyo terana ntiyo rikuraho tiyo bisibye umunsi uzaba bazaruhuka umusaraba nta kabuza baze kureba iziza babikiwe uzabayo nanje nzabayo. Imana ishimwe. Umunsi umwe nigeze guhura n'umuntu umwe yaravuye mu bindi utari muri ibi ngibi bari mu bindi pasite utari muri ibi ari mu bindi nta muntu wa gusa kandi nta n'umwanya wa gusa nta muntu ushomye umuntu afite icyaha yakora uko niko kuri ko n'ukuri kw'Imana pura n'umuzeyi umwe yageze akunda kuririmba iwacu umuhana w'iwacu yakundaga kuririmba indirimbo zitatu izo ndirimbo zitatu yarazikundaga indirimbo imwe yageze aririmba ngo hariho bamwe bazinjira mu ijuri ngo baze kureba iziza babikiwe ngo zabayo naje nzabayo agakunda kuririmba iyindi ivuga ngo bigabe biribingi nani mbere za kiguma impano ngo ziri nyinshi ngo arikumana uzampere zimwe nanje agakunda kuririmba iyindi ngo baanya tabashi ule mu ucyo musangana wambuka yetu ya mwikuru isangana n'ababikara izo yageze akunda kuziririmba ariko umunsi umwe iminsi y'umujura n'imirongo ine turahura utuhure ndamubaza ngo se burya uzuririmba za ndirimbo uba no muri ibi ngibi kurya uba muri biri ukaba no muri ibi sha umuntu arabirarangira chini ya ulinzi waracikungusa haji wanyu muza muvuga ngo begekeho ngo amasekuru n'ibindi ngo n'abagufuri ngo se mwibuse gukinga mwabana ukazubuzuka gukinga nkaho usubira ngo ngwigufuri n'ibindi byose byo kwitanga abadayimoni barindwa n'imbaraga z'amasengesho. Haleluya. No kwambara ubudahanga gukwitwikiriza amaraso ya Yesu kandi ukicara ku isezerano ko tuzagenda ukaze wirwa wiyubaye ukaze ubwira abantu ukabicaza nijoro ukababwira ngo mwabana mwe tugiye kurya nzanezerwa n'amagambo umwe hari ahantu twigeze kurara turi abagenzi n'iriya kundondo twari tuvuye ibuvira twari tuvuye mu minembwe twatuje ibuvira turara mu muhanda simpamwibuka abantu baza kudutaramira batubaza amakuru umuntu w'umupasiteri nawe agiye gutaha bene ku bagiye gutaha ngo turyame numva aratubwiye ngo sawa ngo ngaya ngo tuzabona nejo ngo nimba Yesu ngo arayatagarutse. Imana ishimwe. Mwumva abagabo baruriho bahaye bamesa aravuga ngo tuzabona nejo ngo nimba Yesu arayatagarutse tuzabona nejo. Imana ishimwe. Haleluya. Isezerano turyibiseho di ugira ibyo wigira ukora ibyo ukora isezerano turabifite ko tuzaje mu ijoro kuko n'umugisha uwo n'umwe mu migisha twahawe na Yesu yaduhaye ko tuzaje mu ijoro twahawe kibali twahawe fever fey de route tuyicayeho tuza tuyitaramiraho tugataramira ku masezerano ko tuzaje mu ijoro iyo migisha urayifite. Iyo migisha uzuyiyumvamo uza wikunguza ukumva iyo migisha kurayumva uza wumvura umwana w'Imana uza ugendana ifiye k'umwana w'Imana uza ugendana marimba k'umwana w'Imana uza ugendana confidence k'umwana w'Imana uza wihagararaho k'umwana w'Imana uza wumva ntawo kwentimida uri umwana w'Imana ufite so uhagarika iyo ndwara vuma ubwo bwo uzugira ukazura rudagadwa uhindasa agatekeri ngo uri umwana w'Imana uzubeshereza izina ry'Imana umuntu umwana w'Imana urinzwe n'Imana ugendana abasikoti b'Imana azavuga ngo ndapfuye twaboze ngo bagize gutya to chika shokelo ba to umuntu wibise isezerano ryo kwa umwana w'Imana azagira ubwoba azatinya ha azatinya azava mu muhanda ngo ndahunze umuntu ugirana amasezerano ugahungana amasezerano niyo se
yukurungana imara ukayahungana ukahambira ikirago ukagihambira ngo mvuye hano ngiye Kentucky ngo kuko ngo bahabagira batya namasezerano wibiseho yukurungana w'Imana umwana w'Imana wambaye budahangarwa. Haleluya! Bongo yako, bongo yako, bongo yako. Umuntu wese amasezerano uyahese ku mugongo wiwe yo kuba ari umwana w'Imana, yo kuba yarahawe umwuka wera, yo kuba yarahawe impano zera, yo kuba afite amasezerano ko azaja mu ijuru, azagenda azunguruka amastate yose avuga ngo bagize bake ngo ndi mu mazi naboze. Urabana mu tuhambire tugende, umuntu agahungana amasezerano, isanduku y'amasezerano, igihugu ukagikoramo marato we ugusaha, ufite ikibazo gikomeye. Yesu akugiriye neza. Yesu akugiriye neza. Uyu mugoroba kwibutsa ayo masezerano. Wumva urakomeye ushikame. Utekane wisi mutima munda. Turabana b'Imana. Yesu abagire neza. Amen.